bite byagenze bite ese umurimo w'Imana warakomeje ubu ugera no kugiye cyo gusoka usotse abantu usizemo hariya cyane cyane ko wari umustari babyifashemo bate ya icyo nabwira abantu iyo inyenyeri yawe yatse aho ugeze hose iraka sanswe rero ko abantu bankurikira ni nako bankurikira muri gereza haba umusitsi za televiziyo bakurikira Yungu TV bankurikiraga mu biganiro kuri televiziyo bakurikira abandi babafungwa abandi bataha bankurikiraga cyane mageze rero abantu bazi ko umuntu ageze muri gereza abapfuye ko yabirangiye ariko iyo hageze usanga ni mu Rwanda hari imvugo narwanyije mpagera ngo ningera mu gihugu je n'ubundi nari ndi mu gihugu ko ni gereza iri mu gihugu yuwageze rero je narageze abapastoro baranyakira baranyakira ndabwiriza maze kubwiriza buri bikorwa by'Imana hano rero kuri mwebwe munyakiriye nk'abanyamakuru bagenzi banje tubana muri social media ni byishimo ndetse n'umuryango wanje na society yindi ariko mu kigo ho namari mu kigo ho namari rakubera ivuga butumwa kuba sivuga butumwa nabari uri kumva bari mu modoka bari kugenda urumva ko urabona ko baracyaza baracyaza bamwe babasohoka bari neza Haleluya haleluya giterane urabizi wabaye uwo hariya mu igororero yego n'ahantu kugira ngo ubwirize igiterane cy'abantu 5000 2007 2008 2009 cyangwa se kuzamura bicaye bakumva baranyumvaga rero baranyumvaga rero jewe naraye mbonye ahantu ushobora kubwiriza ukabona abantu 500 barihanye ukabona abantu 800 barihanye ukabona abantu 300 barihanye ubyukuri icyo kintu ni ikintu gikomeye yego utasuzugura nta ntine tafite usanga ndari ko yishye ndarumva bwo mu ntandushije iki Paste. Fungurira butu mwana fungurira fungurira yewe yewe. Chambuzo mu. Chinga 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 ho. Kasaro. Kasubuje cyane. Ya ya ya. Nangu te fast. Potre wacu. Abasa muze tundiri kirere tuze muzu. Ngire gutya. Tere gutya. Ngire gutya. Ngire gutya ubu. Tugira gutya ubu. Yongwe uwo twamugezeho twageze kuri apostle Yongwe asotse mu igororero rya Mageragere aje yiyoranyije cyane kuko yatugezeho nta muntu n'umwe uramumenya ndetse ntago twari tumutegereje umwanya mutoya ariko apostle reka tuguhe ikazi urimo urabona ute aba bantu baje kukwakira ndetse urabona ute hano mu Rwanda nkuko hariya bajya bayivuga bati ngiye mu Rwanda cyambere navuga no kushima imana cyambere navuga no gushima imana kuko umutima wanje wuzishimwe y'umuntu rero avuye hariya cyane cyane nkandimbati warahabaye abafite ibintu bice byo kuvuga bya bice nabyo byo kuvuga no gushima imana yego ariko ndashimira imana ko yandinze ndashimira imana ko nasabye imbabazi bakambabarira ku cyana shinjwaga kishingiye kubyo niziraga hanyuma rero ubwo no kubaga na mahoro no gushimira ko nawe imbabase nkababarirwa ngashimira ko nsubiye muri society hanashima imana yabanye nange nibyo muri imisi tambutse rero abantu hanze hanga
hanze ahangaha abantu kimara gufatwa abantu bavuze byinshi abantu bashyizeho komante nyinshi ndetse ejo mu isomerwa ryawe abantu bamwe baravuga batese ni ya myaka itatu ese arababarirwa nk'uko byagenze wowe aho waruri nziko wizera wowe wabifata gute ejo umunsi w'ejo ugeze wabyifashemo urumva iyo uri hariya uba warishyize mu mana kwinjira mu igororero cyangwa se muri gereza biroroshye ariko gusohoka ntabwo ari ibintu biba byoroshye wamaze kwakira ibintu byose ariko icyo twavuga ni uko igihugu cyacu cy'u Rwanda cyubaka imbabazi kuruta ibindi bintu byose icyo nabwira n'abandi bafunze ni uguca bugufi kugira ngo basabe imbabazi iyo ugeze hariya bagufunze ubona icyo bagufungiye ukabona n'ibindi byinshi wagiye utambuka mu byagombaga kugufunga n'ibigufunga ntange rero nk'umukozi w'imana uri hariya ahantu abantu bose bankeneye nsenga mbwiriza bimpesha kukomeza abandi ntabwo mpungabana imbere y'abantu confidence ziracyahari urakoze cyane aposto ngira ngo abantu hano hanze aba bose badutunze kamera nk'uko nakubwiye bavugaga byinshi baravuga batese yongwe ageze muri gereza bamwakiriye bate ese we yifashe ate ndagira ngo umare amatsiko aba bantu ndetse n'abantu bose babyibazagaho ugeze muri gereza wahabonye ute byagenze bite ese umurimo w'imana warakomeje ubu ugera no ku gihe cyo gusohoka usohotse abantu usizemo hariya cyane cyane ko wari umusitari babyifashemo bate icyo nabwira abantu iyo inyenyeri yawe yatse aho ugeze hose iraka nsanzwe rero ko abantu bankurikira ni nako bankurikira muri gereza habamo sisi z'amateleviziyo bakurikira Yungu TV bankurikiraga mu biganiro kuri televiziyo bakurikira abandi baba bafungwa abandi bataha bankurikiraga cyane bageze rero abantu bazi ko iyo umuntu ageze muri gereza bapfuye ko biba birangiye ariko iyo uhageze usanga ni mu Rwanda hari imvugo narwanyije mpagera ngo ningera mu gihugu njye n'ubundi nari ndi mu gihugu ko ni gereza iri mu gihugu iyo uhageze rero njye narahageze abapasitoro baranyakira ndabwiriza maze kubwiriza buri bikorwa by'imana hano rero kuri mwebwe munyakiriye nk'abanyamakuru bagenzi banjye tubana muri social media ni ibyishimo ndetse n'umuryango wanjye na sosiyete yindi ariko mu kigo ho namarira kubera ivugabutumwa kubasa ivugabutumwa n'abari uri kumva bari mu modoka bari kugenda urumva ko urabona ko baracyaza bamwe baba basohoka abandi bintu Haleluya ufite igiterane urabizi wabaye uwo hariya mu igororero ni ahantu kugira ngo ubwirize igiterane cy'abantu 5000 7000 8000 9000 cyangwa se kuzamura bicaye bakumva baranyumvaga rero njyewe naraye mbonye ahantu ushobora kubwiriza ukabona abantu 500 barihanye ukabona abantu 800 barihanye ukabona abantu 300 barihanye mu by'ukuri icyo kintu ni ikintu gikomeye utasuzugura numvaga ko ndi mu murimo w'imana hari amakuru yatugeragaho nubwo kwinjiramo hariya nyine biba bitagoye cyane cyane turabwira abantu batagezemo kandi koko ntabwo biba byoroshye kugira ngo wenda upfe kumenya amakuru aberamo kereka abantu barimo ariko wenda nkanjye wabayemo nk'uko wabivuze hajya hamwe ibiterane ndetse numvise ko wigeze gutegura igiterane gikomeye cyane icyo giterane waba utashye ugikoze ese niba waragikoze hihannye abantu bangana iki njyewe abantu tuba nakubwiye ngo kuva nahagera buri munsi siba umunsi umwe nkari ukundi mba mfite ibiterane mu gitondo ibiterane ku cyumweru kuwa gatatu kuwa kane no kuwa kabiri biba ari ibiterane bikomeye igipangu cyose cya kibugu ku cyiza abantu buzuye ku masite atandukanye nkabwiriza kandi buri muntu wese uri mu kigo akeneye kumva ibyo mvuga ntiwatinye kuvuga ko wari waje mu butumwa rero ahangaho reka dukomeze tugiye hano hanze turagiye abantu barakwiteze abantu baragutegereje wababwira iki
nizihe ni uwe mgambi mishashu wa fitiko nchwazo tushaku ibaliza intumwa y'Imana yashimiye gereza ya Mageragere cyangwa siguro rya Mageragere avuga ko afashwe neza imbere y'umucamanza mu byo yarayashingiyeho yashingiye ko yasabye imbabazi mukuru w'igihugu na sosiyete nyarwanda uyu munsi none izo mbabazi wasabye kuko umucamanza mu isomo ry'urubanza yabishingiyeho ko wemeye icyaha ko ntagato washyizweho nk'umukozi w'Imana kandi ko ibyo wemera washingiye ku byo wemera yavuze ko buri muntu wese wagira icyo kurega mu bakureze ko yaregera urukiko ku giti cye icyo kintu cyakirute Apostle Yongo ijambo mfite ni ugushimira nta kindi iyo ugeze hari hariya ni mu mategeko yego iyo ugeze mu mategeko rero navuse ngo ubona amakosa wakoze ukabona n'andi n'ibyo utaruzi umuti rero si ukurwana mu mategeko umuti ni ukuvuga ni ukumenya kwa huri bahita mu igororero kwemera kugororwa hanyuma ugasubira muri sosiyete hari n'ikijyanye n'icyo arumayego muri sosiyete bimeze gute Yongo ni wa wundi ndacyabwira abantu ngo ayidigire ndacyabwira abantu ko Imana ikiza ndacyabwira abantu ko Imana ishoboye tuma bwiza ariko hano icyo mpakuye nuko mpakuye ububyutse bukomeye ushobora gukiza abantu benshi kuko ibiterane mazemo n'igihe mbimazemo hano hari igikoretse mu bugingo bwanjye nje rero kubaka ibyo nasenyutse ibyasenyutse hanyuma no kubaka umubiri wa Kristo ku ruhande rumwe hari ibyagaragaye muri video ndetse n'ubutabera bwakoresheje zawe zo wabwirizaga mu butumwa ese uyu munsi Apotre Yongwe ntabwo video nka zira zizongera kugaragara mu nyigisho watangaga hari ibyo ugiye guhindura bitandukanye na mbere icyo dushobora kubwira abantu ntabwo na n'ubundi imbere y'itangazamakuru ariko iyo uri mukuru birabago kera nkiri umwana navugaga nk'umwana amaze gukura ntangira kuvuga iby'abantu bakuru video rero izitari ngombwa si ngombwa ariko video zibwiriza ubutumwa bwiza zubaka abanyarwanda zubaka sosiyete niteguye kuzikora kuko mfite n'ibyangombwa binyemerera gukora ibiganiro kijyanye n'ituro amatura aremewe ku isi hose n'ahariya twari turi muri gereza baratuye ariko umurongo ikibazo si amatura ahubwo umurongo baturaho ni uwuhe uw'abapasitori bawuha ni uwuhe njyewe nzawuha ni uwuhe amaturo rero ntawubuza amaturo kuko mu maturo biremeye mu ndahiro narahiye reka mbashimire urakoze cyane reka tugushimire ubundi tukwifurije uruhuke turi kumwe ariko hari abakunzi ba Apostle Yongwe kuri idigiri mini digi nicyo wababwira cyane ko gufungwa nino na gufungurwa oya hari n'abantu batari kugira ngo bamenye Yongwe ninde na nimero zawe turazishyiraho buri muntu wese uri hano arashyiraho nimero yawe kugira ngo baze kuvugana nawe nyirizina niki wabwira abakunzi ba idigiri mini digi icyo nabwira ahubwo nabwira abakunzi ba Yongwe TV nabwira abakunzi ba The Vibe nabwira ngo Yongwe aracyari kubaha ibiganiro byiza biryoshye The Vibe hanyuma bakomeze barebe ibiganiro hanyuma ibi ni ibyo mvuze hano hanyuma ibindi biraho ikindi navuga gikuru gihagije ndi imbere yanyu nashimira umuryango wanjye nashimira madamu wanjye n'abana banjye nashimira n'abanyamakuru bagenzi banjye mwagiye muza kunsura nashimira umuntu wese wangezeho n'abasenze imana by'umwihariko nkashimira n'abakristo ibihumbi byinshi tumaze igihe dusengana mbashimira mbabwira ngo bakomere mu mana imbere ni hese inzira nziza yo kuvaho narindi ni uguca bugufi ugasaba imbabazi mu gihe ubona ko hari ibyo bakwangiza kandi igihugu cyacu cyuzuye imbabazi kubabarira bazi icyo ari cyo reka rero tutakihangana gusiga hari abantu benshi bavuga ko igororero rya Kigali Mageragere rifata imfungwa n'abagororwa mu buryo butari bwo wowe ni iki wabwira isi yose kuko ugiye gukurikiranwa n'isi yose wowe wari uhamerewe ute ufashwe ute mu gihe tujya tubona abantu bamwe bajya basebya igororero rya Mageragere ibyo kugeza kuri izi saha nta Imageragere ni mu Rwanda sibyo uko inzego zikora mu Rwanda niko zikora hari ubuyobozi bw'umutekano mu kigo hari inzego z'umutekano hari inzego z'ubuyobozi bw'igororero hari umutekano ni wose serivisi nk'uko uzibaza nk'umunyarwanda amazi umuriro ibikenewe byose biratangwa kandi urabona ko meze neza ndashimira nabo bampaye ibikenewe byose ni ibyanyu mufate ibyanyu
Pasta, pasta. Nous allons tourner la coupe du gamin avant que le détruire. Oh,